ikesha amaraso ya Yesu yagaciro yavuye mu rubavu rwe ibyishimo mfite ikesha amaraso ya Yesu yagaciro yavuye mu rubavu rwe ibyishimo mfite ikesha amaraso ya Yesu yagaciro Muri
natuje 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 imirimo yawe mana kose irahebuje ibyo ukora byose mana kose birahebuje imirimo yawe mana we kose irahebuje ibyo ukora byose mana Gosebira hebuje Nicho kidutera mana Guara tukuririmba Tuvuga ibitangaza Nimirimo wakoze Iyo nibutse imirimo Oh,
Vuga ibitangaza imirimo wakoze iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe bimera kugushima nabonye neza yawe mana sirimwe kandi sikabiri nabonye neza yawe mana sirimwe kandi sikabiri nabonye neza yawe haleluya mana sirimwe kandi sikabiri nabonye neza yawe
utaraje mu ijambo ry'Imana hari indirimbo baririmbye bavuga ngo ijambo ry'Imana rirarema. Amen. Amen. Kuko indirimbo uyitegereye Yesu ararema. Kandi ngo mbere na mbere ngo hariho ngo jambo. Ngo kandi uwo jambo ngo yahoranye n'Imana. Ngo kandi ngo uwo jambo ngo yari Imana. Hallelujah. Hallelujah. Mbere yuko dukomeza reka baririmbye baze nk'abakeye. Hanyuma baririmbe iyo ndirimbo iminota itatu. Cyangwa ine ntibarenze. Hanyuma turaza gukomeza n'ijambo ry'Imana. Kandi abashoboye bahaguruke. Kuko nimba mwumva aya magambo niho n'ijambo ry'Imana tuza gusabana cyangwa se gusangizanya nimwo rikubye n'ijambo ry'Imana. Yesu yararemye yarategetse biraba. Amen. Amen. So nishimiye Imana kuba hano. Amen. Kuko ndi hano kubwo imbaraga z'Imana kandi hano kubwo ubushake bw'Imana. Hallelujah. Reka baririmbye baririmbe hanyuma ubishoboye atambire n'Imana. Hallelujah. Imana yacu ni nziza. Amen.
nimba utabizi umenye ko ijambo ry'Imana rirema. Imana iravuga, irivuze, irategeka bikaba. Haleluya. Reka ndavuga ngishamwe n'ubuhamya. Haleluya. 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 Ubundi nabaye hano muri za mirongo muri 97 kugeza muri mirongo muri 2020. So ndangiriza ahitwa muri Kibuye, nja muri Kenya maraho imyaka 5. Demir senki ndaza cyo gihe nashakiragaho sengera, nja muri Zion Temple. Zion Temple namaze nko kamezi nk'atatu. Icyo gihe murabizi ko bagira imiryango 12. So ubwo nakoze mu giseke bagiraga, so haza mu izina rya Joseph. So zavuga ko umuryango wanje wari Joseph, ariko umwuka numva umwuka udasanzwe muri nje, numva ubwira ngo uyu si umuryango wawe gusa, iri ni izina ryawe, n'iri zina ryawe. Aho ugiye hanze nzagukoresha, uzakora Imana, uzakora misioneri, uzavuga ivuga butumwire, kandi uzagaruka hano umpamya. Ndashima Imana kuko yabikoze. Umutwe w'amagambo turavuga hejuru yo ngo ubutumwa bwiza ntibukoza isoni. Ubutumwa bwiza bwa Kristo ntibukoza isoni. Haleluya. Kristo twamenye tugomba kumwirata. Haleluya. Kristo twamenye tugomba kumwirata. Iri iwacu umuntu yagazagabira inkundi akamwirata muri Kongo, akamuvuga ngo yambaye nka runaka, agashaka kumuvuga buri gihe cyose mu bandi. Vuga Yesu Kristo. Haleluya. Irata Yesu Kristo. Haleluya. Ubutumwa bwiza ntibukoza isoni. Nimba ufite intuze wandike, nizihe mpamvu zituma ubutumwa bwiza budakoza isoni? Haleluya. Impamvu ya mbere ni imbaraga. Haleluya. Ni imbaraga z'Imana zihesha gukizwa. Haleluya. No kwizera buri wese, kubiri buri wese, kuko ubutumwa bwiza ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo, ni imbaraga za Yesu mu buzima bwawe. Haleluya. Ubutumwa bwiza Yesu ntakoza isoni, kuko ni imbaraga. Ugomba kumwirata aho uja hose, ugomba kumuvuga. Haleluya. Ibibabaza abakristo banone. Haleluya. Dushira ukuguru kumwe mu itorero, ukundi tukagushira hanze. Ariko reka, haleluya, reka tujane amaguru yombi mu itorero. Haleluya. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ntibukoza isoni. Usomye mu Baroma, Maroma gice cya mbere 16. Erega ubutumwa bwiza ntibukoza isoni, kuko ari imbaraga z'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Haleluya. Ni imbaraga z'Imana zihesha buri muntu wese gukizwa. Haleluya. Kuko ngo imigisha yose, haleluya, Imana ngo yayibumbiye muri Yesu ngo iramuduheza. Haleluya. Bivuga Yesu akiri mu ijuru yabonye urupfu, ariko mu rupfu abona ubugingo, abona ubuzima. Haleluya. Ikibazo cawe, haleluya, niyo wabona urupfu imbere yawe, niyo wabona bidashoboka imbere yawe, ariko menya kuko ufite Yesu. Haleluya. Yo, haleluya. Tumenye kuko dufite Yesu. Mu Baroma, Abakorinto ba mbere, so Abakorinto ba mbere gice cya mbere ku 18 ugeze ku 19 aravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ngo ni ubupfu, ngo ariko kuri twebwe
Hallelujah. Kuri twebwe abakizwa ni imbaraga z'Imana. Hallelujah. Kuri twebwe ngo abakizwa ni imbaraga z'Imana. Kuko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa. Hallelujah. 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 So uri umunyabwenge. Hallelujah. Hallelujah. Umunyabwenge asu yawa waje mu ishuri kaminuza ya ukagira ubwenge nizo tuja kubwiga tukabushaka. Hallelujah. Ariko ubwenge bibiri tubwira. Hallelujah. Ni byiza kuko tubanza n'ubwenge bwa mbere ubwo bukaza ubwa kabiri ubwenge bwa mbere. Hallelujah. No kumenya kuko ijambo ijambo ry'umusaraba. Hallelujah. Ngo kubarimbuka n'ubufu ngo ariko ngo twebweho. Hallelujah. Ngo twebweho ngo abakizwa ngo ni imbaraga zima. Hallelujah. Izere izo mbaraga zima tugire isoni za Kristo. Ndi hano kuko hallelujah simfite isoni zo guhamya Kristo. Hallelujah. Usuhamya Kristo aho waje hose tugire isoni za Kristo. Ngera muri Canada hari Imana yambwiye nzi kuko benshi hano mwaba mushaka amavisa mwirwa niwenda bamwe biruka bashaka mu ambasade mubiki imitwe abantu birwa bateka imitwe hejuru ya visa ibyo nibyisi twadushaka. Hallelujah. Ariko njewe nagezeyo reka mbabwire. Hallelujah. Reka mbabwire njewe maze imyaka 15 yes nagiye nanje nduko nshaka ya gukora ngashaka niwe ndakubaka ibyamazi biki ibiki nibiki ariko ngezeyo. So Imana irambwira ngo njewe. Hallelujah. Ni njewe wa mbere ngo dushake ngo ubwami bw'Imana no gukiranuka kwa ngo ibindi byose tuzabyongererwa. Hallelujah. Ubwo ishaka kumbwira ngo ngende nje kuyihama mu batayize Imana umunsi umwe intuma ahantu tuvuge kuri nka sehashka za sehashka cyangwa za wa Faisal integeka amezi abiri kuhagarara ku muryango kuhagarara kazambwira buri muntu wese umunyakazi winjira muri ibyo bitaro ugiye gukora kumubwira Yesu Kristo. Nari mfite na za Bible kababwira ukijwe nkamubwira Yesu nkamuhana Bible ariko muri ibyo byose hari nabandi wahuraga nabo bakagutuka bakakwita umusazi. Amen. Ubwo ntuzugira isoni zo guhamya Yesu. Yesu ntiwabuze umusigana ariko wagera hanze ugasanga abantu ntibazi uwuriwe. Imana itubabarire. Imana itubabarire tugire gukunda Yesu. Hallelujah. Ngo ubutumwa bwiza bwa Yesu ngo ntibukoza isoni. Hallelujah. Ubutumwa bw'Imana ntibukoza isoni. Ariko niyo bakwita umusazi kuko icyo gihe barambwiraga ariko nari umuntu muzima najaga mu kazi ngakora ibishoboka byose gutunga umuryango wanjye ariko ngafata n'umwanya nkaja kuvuga ivuga butumwa. Bambwira ndu musazi rimwe harige satani agutera imyambi ashaka kugucogoza muzo uhakora mu murimo w'Imana akagutera amajwi ariko ayo majwi ntugomba kuyumva. Hallelujah. Ibyo biguca intege ntugomba kubyumva kuko hari intambara zindana guteza kuko icyo gihe narahagaze ariko se ibyo bavuga ni ukuri ugatangira satani agatangira kutumutekereza ariko ntekereje nsanga muri ibyo ntari ari Yesu gusa ari ugukunda Yesu. Hallelujah. kuko ni Yesu wari wabimbwiye kubikora. Ubwo rero
mutinye Yesu ari kumwe na Hallelujah. Impamvu ubutumwa bwiza budakoza isoni. Impamvu ya kabiri. Buduhesha gukiranuka. Amen. Buduhesha gukiranukira Imana. Hallelujah. Buduhesha gukiranukira Yesu Kristo. Amen. Yadusomye mu Baroma gice cya mbere 17 kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva kumana uhishurirwa guheshwa no kwizera kugakomezwa nako kuko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera Hallelujah. Hallelujah. Gira kwizera uhamye Yesu no mu kazi uhamye Yesu umunsi umwe aho nakoreraga baje gukora training zaba murabizabe abihindura abagabo bihindura abagore n'abagore bihindura abagabo bashaka kutubwira ngo tuzatubwira abantu byo nda numva umwuka muri nje naniwe kwiyumanganya ndaguruka ndavuga ngo ababikora nibyo bikora nibyo bikora ariko imana yaremye umugabo n'umugore Hallelujah. Ta kindi kintu yaremye ubwo buce barampamagara umukuru aravuga ngo ubwo nusubira ngo ni automatic uzaba wirukanwe ku kazi ndamubwira ngo sinzaceceka nimba ari akazi ugenda ukaguma sinzaceceka kuvuga ukuri kw'Imana amen amen ubwo rero Yesu gukiranukira Imana Hallelujah. Ubutumwa bwiza buduhesha gukiranukira Imana kuko muri Matayo 25 uhereye ku 14 kwageza ya kuri 30 muze umugane ni harehare ntitwasoma ariko waso biravuga hejuru y'umuntu wari ufite abagaragu ngo aja mu gihugu cyakure asigira abagaragu be italanto umwe zitanu undi zibiri undi imwe arigendera agaruse arababaza ariko akaba muri babiri bamenye icyo gukora hari umuntu uri mu itorero atazi icyo gukora afite impano y'Imana hari ibyo Imana yaguhaye amen ariko ntiwawucuruza ibyo Imana yaguhaye impano zawe ziraryana impano zawe zirasinziriye Hallelujah. Uyu ni umwanya kugira ngo ubashe gukoresha impano zawe Tube nkuriya wahawe imwe aragenda aracukura arayibika. Agarutse bamwaje basanga ntacyo yayikoreje. Ahubwo icyo yarafite aracako. Abagize icyo bakora. Hallelujah. Abagize icyo bakora babasha guhabwa byinshi. Amen. Ngufite Bibiliya yatubwira ngufite ngo azongererwa. Hallelujah. Ngufite ngo azongererwa. Kandi uryo ufite bikatabikoresha nico wari ufite. Izaki kwaka. Ni byiza rero kuko dukiranukira Imana. Kandi gukiranukira Imana mwitorero ni byinshi. Ni byinshi nibikorwa byinshi. Titwabijamo ariko ni byinshi Hallelujah. No kwitanga mu rusengero ugakora ibikwiriye mu Kristo bizakwiriye gukora Hallelujah. Gukiranukira Imana ubutumwa bwiza ntibukoza iso Imana izo yavuze Hallelujah. Izi bisohoza ariko gira kwizera Amen. Ubutumwa bwiza budakoza isoni cya gatatu buduha
buduha kwizera umwana w'Imana. Hallelujah. Buduha kwizera umwana w'Imana. Amen. Buduha kwizera Imana. Mu Baheburayo 12 rimwe no kuri kabiri, nuko natwe ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo, twiyambure ibituremereye byose n'icya kibasha kutwizingira aho vuba, dusiganirwe aho dutegekwa kwihanganya, dutumbira Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera, kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushizwe imbere, ntiyita ku isoni zaho, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Kwizera. Kwizera. Iyo wizeye Yesu arakora. Hallelujah. Reka gucika intege. Wewe vuga Yesu. Kuko Yesu ni imbaraga. Hallelujah. Yesu. Yesu ndimo mvuga ubutumwa bwiza budakoza isoni. Yesu ndimo mvuga nuko namubonye. Hallelujah. Nabonye ibitangaza byiwe. Ko ndabona ibitangaza. Hallelujah. Hallelujah. Kuko nababwiye sinari nzi ko byoshoboka, ariko kuko ari Imana yabivuze. Hallelujah. Hallelujah. Izi bisohoza. Nasize ibyo hari igihe uba ahantu utakagombye kuba, atari mu mwanya wawe. Hallelujah. Hallelujah. Icyo gihe aho nabaga nagaza nkora akazi, ariko mvuga ivugabutumwa, Imana irambwira aho siho nshaka kuba. Uraho utakagombye kuba, waba nawe uraho utakagombye kuba, kuririrwa urwana n'ibintu utakagombye kwirirwa urwana nabyo. Hallelujah. Saba Imana igushire. Nuko Imana kuko yambwiye ibyo ngomba gukora mbikoze. Hallelujah. Mbona ukuboko kwanyu. Hallelujah. Niyo mpamvu ndi hano, nuko nabonye ibitangaza by'Imana, nuko nabonye kuko Yesu. Hallelujah. Yesu ntaza koza isoni. Hallelujah. Yesu ntaza koza isoni. Nukuri ndakurahiri, ndakurahiriye umukunde umukorere maze wirebe. Hallelujah. Hallelujah. Yo. Hallelujah. Yesu urakomeye. Yesu urakomeye. Urakomeye. Nabonye ukuboko kw'Imana, kuko ntibiba byoroshe. Murabizi aho dutuye ni mahanga, ubuzima burarutana. Yesu hari ibibazo, ariko naho turi hose ni mwisi, kuko iriya kureka ibyo wakora ukizera Imana, ukizera umuhamagaro wawe, ibyo Imana ishaka kukora, ugasiga ibyo wazukora, ugahera ku izero ukizera Imana. Ngahe mbwira, ubonye Imana ikora ibitangaza, kuko numviye ijwi ry'Imana, hanyuma mbona Imana kirakoresha abantu ntigeze menya mu buzima bwanje. Hallelujah. Hallelujah. Kora Imana. Kandi mabwire, mureke kubona Imana si ukubaka amazu yani byiza, turabikeneye, si ukugenda mu mamodoka cyangwa se si ugushaka amamodoka yani meza, ariko ngo ibyo byose ibyo ni inyongera. Hallelujah. Kandi gutunga Kristo, ufite Yesu Kristo, ntazagutererana. Hallelujah. Ntuzabura n'icyo warya. Amen. Niyo mpamvu ndi hano, nuko nabonye ibitangaza by'Imana. Nabonye ibitangaza by'Imana mu buzima bwanje. Ndi hano kubwo mfite ababyeyi hano. Hallelujah. Ariko ntabwo aribo nasi kureba.
nibyo nababona nabyo ariko iki impamvu ndi hano ni ukukubwira kuko ubutumwa bwiza ntibukoza isoni. Hallelujah. Iyo niyo message Imana yampaye. Gere nduvuga kuko ubutumwa bwiza bwanje Yesu Kristo. Hallelujah. Ntakoza isoni. Hallelujah. Vuga Yesu Kristo. Ahuri. Hallelujah. Abantu baza bamenya kuko ufite Yesu. Hallelujah. Ahuri. Abantu bamenye kuko uri umwana w'Imana. Kandi ntituvange. Dukiranukira Imana. Dukiranukira Imana. Hallelujah. Icyakane. Ubutumwa bwiza buduha gukorera Yesu. Amen. Buduha gukorera Yesu. Muri Matayo 28. Yesu, nuko Yesu arabegera avugana nabo ati nahawe ubutware bwose mwijuru no mwisi. Nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga bose abigishwa. Mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera. Mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose. Kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Amen. Amen. Urumva Yesu aragutuma aho uri hose, aho ukorera hose. Reka bamenye kuko ufite Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Reka bamenye kuko ukorera Yesu. Hallelujah. Tukazugira isoni. Ahubwo reka ibyahari byo bidutera isoni. Kuko butumwa bwiza bwa Kristo ntibukoza isoni. Ahubwo reka ibyaha ari byo bidutera isoni. Nimba turi mu byaha twihane. Hallelujah. Hallelujah. Kuko ntiwakoreye Imana aho numara uje no hanze. Nabonye ngikizwa twari mu kigo cya high school. Icyo gihe nakundaga agaza ntegera music. None muri high school bagira za bome gukina muri weekend ikibuye noneho kaja muri korale bakubita umuziki hariya kumva ndashaka kujayo ndagenda nguma nko kugira ngo cyariko muri njewe mbura amahoro ijwi rirambira ngo ugomba guhitamo kimwe Eza ugomba guhita kuja gukorera ibyisi cyangwa ugomba kuja mu rusengero ukankorera. Amen. Nuko umwuka w'Imana aramfasha ndabinesha. Hallelujah. Ndabinesha tangira kuja mu by'Imana. Tangira kuyoboka iby'Imana gusa. Hari igihe waba mu itorero ariko uri mu bindi hanze. Ukaza mu itorero ari kuja mu bindi hanze ariko ijambo ry'Imana riratubwiye hitamo. Hallelujah. Yesu Kristo n'ubutumwa bwiza budakoza isoni. Ibindi waba urimo ari byo bigukoza isoni bidatunganye hanyuma ubihe Yesu akuyobore. Dusoza muri Matayo 10 32 kageza kuri 33. Ngo umuntu wese uzampamiriza imbere ya Data nanje nzamuhamiriza imbere ya Data uri mu ijuru. Ariko uzanyihakanira imbere ya Data imbere y'abantu wese nanje nzamwihakanira imbere ya Data uri mu ijuru. Amen. Amen. Murumva ijambo ry'Imana uko ritubwiye. Kuko nitwihakana Data nawe azatwihakana. Urumva? Ariko ubutumwa bwiza nibutagukoza isoni ukavuga Yesu. Hallelujah. Nawe azaguhamya imbere ya Data. Hallelujah. Ubwo rero dukunda Imana.
dukunda Imana kuko Imana yacu niyo kwizerwa. Hallelujah. Hallelujah. Kunda Imana, yoboka Yesu. Wibuke ijambo ngo ubutumwa bwiza. Hallelujah. Ntibukoza isoni. Kuko niyo message yanza nyano kukubwira. Kuko Kristo, hallelujah. Kristo ngo nimbaraga. Nimbaraga zabizera. Hallelujah. Bose. Ngo Kristo aduha gukiranuka. Kristo aduha kwizera umwana wayo. Kristo aduha kuyikorera. Hallelujah. Mwahaguruka tugasenga. Hallelujah. Hallelujah. Kuko Yesu aragukunda. Yesu aragukunda aho waba uri hose. Hallelujah. Gira kwizera, umukorere, umukunde. Hallelujah. Kuko ntaza koza isoni. Impamvu mbikubwira kuko Yesu ataza koza isoni. Nuko yaniyeretse. Naramubonye, komeje kumubona. Nawe wamubona, wakomeza kumubona. Hallelujah. Mu buzima bwawe. Reka ibidatunganye byose utumbire Yesu. Hallelujah. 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 Mana ugira neza. Uri soko ry'ubuzima. Uri soko ryacu Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yo, hallelujah Yesu. Ubutumwa bwawe ntibukoze isoni. Ubutumwa bwa Yesu ntibukoze isoni Yesu. Reka mana yera. Umuntu wese uri hano ma amenye kuko ubutumwa bwawe budakoze isoni. Akwizere uri imbaraga ze ma. Uri gukiranuka kwiwe ma. Agushake mu byiwe. Mu byiwe byose ma. Biriya bikomeye ma. Ibyo abona ko ari amabuye. Hallelujah. Hallelujah. Ubihindura amataba mana. Ahari imisozi mana. Wahindura amataba. Mu izina rya Yesu. Saba imbaraga mwami. Imbaraga zawe mana. Umwuka wawe wera mana. Agendere ubwoko bwawe. Hallelujah. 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 Nabatara kumenya mana. Aho bari hose mana. Babashe kukwakira. Nk'umukiza wabo mana. Kugira ngo mana. Ukomeze mana. Ubabera byose. Ukomeze mana. Ubakoreshe. Ubakoreshe mana. Shimwa mana. Habwe icyubahiro kubw'ubwoko bwawe. Burinde mana. Buhe imigisha yawe. Itorero ryawe mana. Ryatwakiriye. Urihe imigisha yawe. Imbaraga zawe. Ziganze mana. Ziganze muri itorero. N'abawe bose. Mu izina ryawe.